Yesu ari muri jyewe biba byiza ambera amahoro. Iyo Yesu ari muri jyewe biba byiza ambera amahoro. Gira Yesu mu buzima bwawe azaguhindura mushya, mugira uwawe umwigumanire azakubera amahoro. Dushimira Imana iduhuje muri aya masaha. Ni umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Twabateganirije ijambo ryiza rivuga ngo ibuye ryamenyekanye ntiribasha kwica isuka, kandi inyamaswa itagira amakenga yishwe n'abatutizi. Muri kumwe n'umuvugabutumwa ukorera ubushake Bararendeza Augustin. Dusenge Imana. Data wa twese, Imana nziza, ni wowe byiringiro by'abagutegereje. Muri uyu mwanya tukuburiye amaso n'imitima kugira ngo udufashe kumva no gutegera amatwi ibikomeye byo mu ijambo ryawe, ngo imiburo y'ingenzi yabwiwe abana b'abantu batuye ku isi itubere ingirakamaro yo kudufasha tukwitegura ubwo uzatugeza iwabo w'abatagira ibibazo, aho waturinganirije. Tubyifuje mu izina ryiza rya Yesu umukiza wacu. Muri uyu mwanya mwiza mwumvise ijambo rikomeye ryavuzwe n'Abanyarwanda. Abanyarwanda ba kera bari bazi kureba kure, ubwo berekanaga bafite ubushishozi bakavuga ijambo rikomeye, ibuye ryagaragaye. Umuhinzi uri maso ntarikubita isuka. Inyamaswa itashishoje yishwe n'abadafite umugambi wo guhiga. Bari bagiye kwishakira izindi nyungu mu ishyamba, basanga inyamaswa itagira amakenga itashishoje, barayica. Kubera ko itashishoje yishwe n'abatutizi bari bagiye kwishakira ibiti mu ishyamba. Niko uyu munsi wa none abana b'abantu bameze, baricwa n'iryamaze kumenyekana, basa n'abiyahuye. Iyo urebye muri iki gihe abana b'abantu aho bageze, uko barya, uko banywa, uko babaho, uko bagenda mu nzira, wibaza niba bafite intekerezo bihuje n'umugambi Imana yari yabageneye. Iyo urebye uruhande rwawe naho uri uyu munsi, ihangane witegereze. Reba iburyo bwawe, reba ibumoso bwawe, reba abo mwicaranye, abo mugendana, abo ubona mutagira n'isano, mudafite umugambi umwe. Nguhaye umwanya mwiza wo kubitegereza, unyereke ufite umugambi n'intego igaragara. Mbese urabareba uti? Irebeho nawe ubwawe. Mbese ubuzima bwawe muri iki gihe bufite intego? Ufite icyo werekejeho? Ufite ubushishozi? Uwakubaza imigambi yo muri iki gihe ufite yakwerekanwa ite imbere y'imigambi igenwa n'uburyo Imana yateganije ubwenge bw'abantu? Iyo urebye nk'uko nguhaye ipica nziza y'ibyo ugomba kureberaho, wibaza niba abantu bafite igisubizo cy'ibibazo bafite. Muri iki gihe aho gukemura ibibazo turatera ibibazo. Ninde ufite igisubizo cy'ibibazo dufite? Ninde ufite umuti w'ingorane ziriho muri iki gihe? Kandi ninde ushishoje ngo amenye icyo agomba gukora mu masaha afite ya buri munsi? Abantu barahangayitse, ntibafite ubaruhura, ntibafite ubahumuriza imbere yabo. Ibibazo bafite mu miryango, ibibazo bafite mu mikorere y'akazi kabo, ibibazo bafite mu bucuruzi, ibibazo bafite mu migendere ya buri munsi. Basa naho bahangayitse batagira igisubizo cy'ibibazo byabo. Impamvu ni iyihe? Ntabwo twatereranwe, ikiremwa muntu ntigitereranwe ku isi ngo Imana ibyihorere nk'ireba filime. Ntabwo Imana imeze nk'abantu bareba filime batagira icyo bayihinduraho. Ahubwo Imana ifite umugambi n'intego. Igihe umwami Yesu yari hano ku isi, igihe yari hafi kurangiza umurimo,
igihe yari hafi gusezera ku bigishwa be, ntabwo yifuje kubasiga nk'imfubyi nk'uko yari yabasezeraniye. Yari yavuze ko azaboherereza umwuka wera. Si ibyo gusa, ahubwo yanasize ababwiye ibyapa n'ibimenyetso bizabereka aho isi igeze, kandi abereka n'umuti w'ibibazo. Yabivuze neza mu gitabo c'umwanditsi Luka, igice ca 20 umurongo wa 25. Yahavuze amagambo akomeye cyane. Kandi hazaba ibimenyetso ku izuba no ku kwezi, ku nyenyeri, kandi no hasi amahanga azababara. Bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Iyo uteze amatwi iri jambo rivuzwe hashize imyaka myinshi cyane, ukarigereranya n'iki gihe cya none, ushobora gutekereza ko ryanditswe ari uko ibiba tumaze kubona birangije kuba. Ibimenyetso byo kwizuba, ntawe ugifite ikibazo ngo mbese izuba koko rizagira naryo ibimenyetso by'iminsi ya nyuma. Ntabwo rigifite ikibazo. Induru zivuga hirya no hino, izuba ryakoze amahano, izuba ryatwitse aha n'aha, agakingirizo karangiritse, izuba rifite ibimenyetso byinshi. Ibyavuzwe mbere yuko rizijima, turagerekaho n'ibi byose bibera muri iki gihe cya none, birushaho gukomeza kutwereka yuko izuba naryo ubwaryo rifite inzira rizarangiza, ryigisha abana b'abantu yuko iherezo rya byose riri bugufi. Kandi no hasi amahanga azababara. Bumirwe bumvishe inyanja n'umuraba bihorera. Uyu si umugani. Amaso yanyu, amatwi yanyu arabyumva kandi arabireba. Ninde utazi ibibera ku nyanja? Ninde utarumvise ibya tsunami? Ninde utarumvise ibya Katarine? N'indi miyaga myinshi yagiye yangiza ibintu byinshi, ikica abantu benshi, amato menshi, igahungabanya amahanga. No hasi amahanga azababara. Niki kibabaje amahanga muri iki gihe? Amahanga avugwa nk'ibihugu. Ni ikihe gihugu kitagira umubabaro? Iri jambo Yesu yavuze risa naho ryanditswe mu cyumweru gishize. Witegereje ibibera muri isi ya none, ukareba ibibera hadukikije, wakwibaza niba iri jambo ritanditswe ejo mu gitondo. Amahanga azababara. Hashize imyaka ibihumbi byinshi iri jambo rivuzwe, imyaka magana menshi, ariko uyu munsi wa none riho ritwereka neza ibihe tugezemo ibyo ari byo. Ijambo ry'Imana rirakura rijyana n'ibihe. Uko isi ihangayikishijwe n'ibiyiberaho, 26 w'ico gice, abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Hirya y'ibyo yo kunyeganyega kw'imbaraga zo mu ijuru, imbaraga zo mu ijuru zivugwa ni ibiremwa biri mu ijuru mu kirere. Harimo izuba, harimo ukwezi, n'izindi nyenyeri nyinshi. Ninde udahora asoma ibinyamakuru byinshi bitubwira iby'inyenyeri nyinshi zataye umurongo, izuba ryangiritse, ukwezi abana b'abantu bakugezemo, ibintu byamaze kwangirika. Abantu bagize ubwenge buhanitse barazamutse bagera mu kwezi, ntibarabasha kugera mu izuba, nabyo bakagombye kubiteganya, bibarusha ubushobozi. Ariko uko kwangirika kwabyo ntabwo kubaho ubwenge buzima ngo bibuke ko ijambo ry'Imana ribararika. Bishingikiriza ku buhanga bwabo n'ubwenge bwabo, ariko ntibabasha kumara isi umubabaro. No hasi amahanga azababara. Amahanga azababara arimo n'abo banyabwenge, nabo bazababara. Ntabwo ubwenge buzabakiza umubabaro uzabaho mu gihe cya nyuma. Ntabwo ubwenge bw'abanyabwenge buzavumbura ngo bumenye icahagarika imiyaga yo mu nyanja. Ntabwo ubwenge bw'abantu ntibuzabasha gukora kandi gakingirizo ngo bakingirize izuba. Izuba ritwika amahanga, izuba ryica imyaka, izuba rigenda ryonona ibidukikije. Uko isi igenda imererwa, ibyaremwe by'umwimerere biragenda birushaho guhungabana, birakurwaho, isi izahinduka ubutayu. Ntabwo abana b'abantu bazashobora gukemura icyo kibazo. Ahubwo Imana irababwira iti, nimwumva kandi mukabona byose bibaye, muzubura imitwe yanyu murebe mu ijuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Igihe Yesu yavugaga aya magambo, yayavuze ari hafi gusoza
umurimo ngo awurangize, ngo asoze ivugabutumwa yari afite ku isi, arisigire intumwa ze. Intumwa ze zimaze gusigarana uwo murimo, zakoze ibitangaza, zakijije abarwayi, zabatije abantu benshi, abantu ibihumbi byinshi, tubwirwa ngo 3,000 ku munsi barizeye bakira Yesu nk'umukiza wabo. Hirya yaho uko imyaka yagiye ihita indi gataha, intumwa y'Imana Pawulo nawe yanditse amagambo akomeye cyane, atera mu rya Sebuja Kristo, avuga uko bizamera mu minsi ya nyuma. Reka twifashishe umuhanga mu ijambo ry'Imana Pawulo, turebe neza ibyo umwuka w'Imana yamufashishije ngo abitumenyeshe twebwe abariho muri iki gihe cya none. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Niba ari uwo yandikiye Timoteyo, cya 2 igice cya 3. Ubuhenebere bukomeye buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Guhenebera, iri jambo ubuhenebere, kudakura, usigingira, gusubira inyuma, kuja nyuma, n'amajanyuma. Ubuhenebere mu bwenge, ubuhenebere mu bitekerezo, ubuhenebere mu bukungu. Ni ukuvuga ngo ubu buhenebere tugiye gusoma uyu muntu w'Imana yatwandikiye buratwereka guhenebera kw'ikiremwa muntu muri iki gihe cya none. Yamwandikiye amagambo ari mu gice cya 3 ahereye ku murongo wa 1, asa n'umuha itangazo. Yatangije amagambo amenyesha, aramubwira ati, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Abantu bazaruha, ibihe bizabarushya. Tugeze mu gihe abantu barushye, tugeze mu gihe abantu uburushyi bwabo bubatesha n'inzira y'ukuri, n'inzira y'ubutungane bakagombye kugendamo nk'ikiremwa muntu, n'utagira umwuka wera akagendera ku mutima nama. Ariko ubu buhenebere, usibye kutubuza umwuka wera, burabuza abantu benshi n'umutima nama, kugeza ubwo guhenebera kuzatuma ikiremwa muntu kija munsi y'inyamaswa. Inyamaswa ntizitekereza. Ariko urebye ibikorwa by'abana b'abantu muri iki gihe, usanga inyamaswa zidatekereza zisa naho zibarusha gushira mu gaciro. Itegereza impande zawe cyangwa ibyo wumva. Soma umurongo wa 2 w'ico gice, kuko abantu bazaba bikunda. Ikosa rya mbere ry'umwana w'umuntu arikunda, yihererezaho, yumva ibyiza byose ari ibye. Nta wagira icyo avuga ku mibereho ye, nta wamushira mu nzira nziza ngo amugorore ati merutya, genda utya. Oya, kubwo kwikunda, kuko abantu bazaba bikunda. Icyaha cy'ikiremwa muntu gikomeye ni ukwikunda ubwe. Icya 2, bazakunda impiya, amafaranga. Ninde utabona urukundo rw'amafaranga muri iki gihe naho rugejeje isi? Nawe ubwawe itekereza, wowe ubwawe tekereza abagenzi bawe, zirikana ibyakubayeho mu nzira y'amafaranga, zirikana ibyabaye kuri bagenzi bawe mu nzira y'amafaranga. Hasenyutse ingo zingahe binyuze mu mafaranga, hatandukanye inshuti zingahe bitewe n'amafaranga, hapfuye abantu bangahe bitewe n'amafaranga. Abantu bamugajwe n'amafaranga ubona bangana iki? Mbese muri iki gitondo, mbese muri iyi saha turimo, ni bangahe ubona impande zawe bazinduwe no gushaka amafaranga? Ubona iki imbere ya wowe ubwawe waje gushaka iki? Ikiguteje imbere muri iki gihe, ikigushishikaje ni iki? Mbese ukuye amafaranga mu buzima bwawe, aho wasigaza iki? Bakunda amafaranga. Mbese wowe kuri iyi ngingo y'abakunda amafaranga waba uri mu ruhande ruhagaze rute? Bazaba birarira, kwirarira, kuvuga ibitakuriho, ibyo udashoboye, kwirarira, kubesha abantu. Kwirarira ni umutima wa kamere y'umuntu, yibeshera nawe ubwe. Ni bangahe bagize ibyago biturutse ku kwirarira? Umunsi umwe nabonye umuntu wirarira. Ubwo nari mvuye mu rugendo ko kubwiriza ubutumwa mu karere ka Nyamata, hashize imyaka itari mikeya, naje muri taxi imwe. Iyi taxi yari irimo umukonvoyeri wari ufite ziriya ngingo tumaze gusoma haruguru ngo bakunda amafaranga. Yari arimo akunda amafaranga. Gukunda amafaranga kwe kwamuteye no kwirarira, kwamuteye no kwibona. Nuko igihe twarimo dushirwa muri taxi ye, imyanya y'abagenzi yararangiye, ariko abagenzi bari bakiriho. Nuko uyu konvoyeri yifuje kuzuza abagenzi mu myanya itariho.
yaratugerekeranije, twabaye nk'abari mu gitebo aho kuba muri tagisi. Nuko harimo umusore umwe wifuje ko twagira umudendezo. Ntitwari tuzi uwo ari we, ntitwari tuzi icyo akora, ariko twamureberaga ku myenda yari yambaye, twabonaga ari umuntu ujijutse. Ariko ubwo yageragezaga kurengera abaturage bari muri tagisi, komvayeri yamubwiye amagambo ateye ubwoba. Yaramubwiye atumva, iyi modoka ni iyanjye, ndashyiramo abagenzi nshaka, niba udashaka kuyigendamo kubwo bwinshi bw'abarimo uyivemo, ndashiramo abandi. Habaye impaka hagati ya komvayeri n'uwo musore. Uwo musore aramubwira ati ntabwo bajyamo. Komvayeri ati bari bujyemo, undi ati ntibajyamo, undi ati bari bujyemo. Impaka zabaye ndende kugeza igihe tubona dukererewe. Tubwira wa musore watuburaniraga ngo tutabyigana kwituriza, akatureka tukagenda tugahebera urwaje. Twahebeye urwaje, twaje muri tagisi dutyo n'umubyigano mwinshi n'ibyuya byinshi. Ariko ubwo twari twinjiye mu mujyi, tujya kwinjira mu mujyi wa Kigali, niho twabashije gusobanukirwa n'ingorane yo kwirarira ikivuga. Wa musore komvayeri yari afite kwirarira, yaje avugira kuri wa musore amubwira ko yamutsinze rwose. Ariko byaradutangaje ubwo twinjiraga mu mujyi wa Kigali, ubwo komvayeri yari atangiye kwishyuza abaturage. Ubwo wa musore yahagurutse muri tagisi akatubwira ko umuntu wese ubasha kwishura aza kumugwa nabi. Nuko twabonye afunguye imashini ya tiriringi yari yambaye umupira mwiza, yakuyemo pistori, yerekana ikarita ko yari umusirikare mukuru w'igihugu kandi yari ashinzwe umutekano w'abaturage. Ubwo komvayeri yabonaga uko bibaye, tubujijwe kwishura, bamusabye guparika imodoka kuri burigade, naje kubona ingaruka yo kwirarira. Bazaba birarira. Komvayeri yariraririye, ariko umusaruro ntiwamuguye neza. Bazaba bibona. Mbega ubwibone buri mu bana b'abantu muri iki gihe. Ni abantu bangahe bahutaye bazize ubwibone bwabo? Reba iruhande rwawe, ushake undebera bibone bari iruhande rwawe. Bamwe bibona mu bitekerezo, abandi bibona ku myambarire, abandi bibona ku mafaranga, abandi bibona ku mubiri mwiza. Batukana, ntibazabura gutukana. Abashizi b'isoni bazatukana, yemwe ntibazumvira ababyeyi babo. Ni abasore bangahe batacumvira ababyeyi babo? Ni abana bangahe batacumvira ababyeyi babo? Muri iyi minsi ya nyuma haje ikintu kigeretse muri iyi ngingo, aho bavuga uburenganzira bw'umwana. Uburenganzira bw'umwana buravugwa, ni ingenzi ko buvugwa, umwana akagira uburenganzira bwe. Ariko se uburenganzira bw'umwana w'umunyarwanda, uburenganzira bw'abana b'abanyafurika, uburenganzira bw'abo bana mububona muti? Uburenganzira bugarukira hehe? Umwana agira uburenganzira bungana iki? Ababyeyi bafite ubuhe burenganzira? Ko mbona abana bazamutse uburenganzira bwabo bukazamuka cyane, ku buryo uburenganzira bw'ababyeyi butakibaho. Wubaha abakuru ntikibaho, wubahe so na nyoko ntikibaho. Hari uburenganzira bw'umwana, uburenganzira bw'umubyeyi burashize. Nta mubyeyi ufite uburenganzira bwo guhana umwana no kumwigisha no kumushyira mu mwanya. Hari ubwigenge busesuye ku mwana, ariko umubyeyi ibitekerezo bye biraheze. Bazaba batacumvira ababyeyi babo, bazaba ari intashima. Mbega intashima ziri mu isi, intashima ziri mu gihugu, intashima ziri mu murenge wanyu, intashima ziri mu itorero ryawe, intashima ziri muhiri wawe. Abagabo b'intashima, abagore b'intashima. Ni ukuvuga ngo izi ntashima zizaboneka mu mpande zose z'isi, mu turere twose, abize n'abatarize. Muri ibyo bipande byose harimo intashima. Abantu ntibazashima, bazakorerwa ibyiza ntibazashima, uzabahereza mu biganza byabo ntibazashima, nubatunganiriza ikibazo cyabo ntibazashima. Bazumva bitewe n'imbaraga bafite, igitugu bakugezeho, ubwenge bakoresheje, ubuhanga bakoresheje. Intashima, abagabo b'intashima. Ndabaza ababyeyi muri iki gihe, abagore bo muri iki gihe, mufite abagabo bashima imikorere yanyu? Nta mugabo ugishima umugore. Abagore ni insuzugurwa, nta mugabo mbona, ni bake gusa. Uwavuga ko nta n'umwe yabakabije, ariko umubare mwinshi ni intashima. Abagore bakorerwa ibyiza bagashima muri bangahe? Abana bakorerwa ibyiza bagashima ni bangahe? Abayobozi bashima abo bayobora ni bangahe?
biteye ubwoba muri iki gihe. Indashima ziragwiriye mu mpande zose. Badashima ntibazaba ari abera. Tugeze ku ngingo inakomeye cyane: kuba uwera, kuba muzima mu bitekerezo, kugendera ku mahame ya Bibiliya, kuba uri uwera ufite umwuka wera. Ntibazaba ari abera badakundana babo. Mbega ikibazo gikomeye cyane muri uyu mwanya, ingingo ikomeye cyane uyu muntu w'Imana Pawulo yavuze. Badakundana babo. Ntabwo abanyarwanda bakunda babo. Abanyarwanda ubwabo ntibakundana. Umugore n'umugabo ntibakundana. Abantu bavuka indi imwe ntibakundana. Iyo haje amafaranga umwe baricana bo ubwabo. Badakundana babo. Biteye ubwoba. Ntabwo ahangaha ari ingingo twabasha gusobanura cyane. Kudakunda babo birumvikana mu Rwanda, birasobanutse. Bicanye bo ubwabo, abana babo, umuntu akica umugore we, akica abana be, badakundana babo. Iri ntabwo ari isomo risobanurwa cyane mu Banyarwanda. Kudakunda babo birisobanura. Jya mu manza ziri mu nkiko, urahasanga ibyene nyina, umwe na mukuru we, umwe na se, umwe n'umugore we, umwe n'abana be. Badakundana babo baramburana, baricana, barahuguzanya n'ibindi byinshi bijyanye no kudakunda n'ababo. Batuzura. Kuzura nta mubano bafite. Kuzura, batuzura, batagira umubano, batabana, badashikirana, batabumwe. Iyi ni ingingo yisobanuye y'ubwayo. Bibiliya yavuze yeruye. Ntabwo ari ngombwa ko tubanza gushakisha ngo dukoreshe ubuhanga bwo kumvikanisha ijambo ryo kutuzura. Nawe ubwawe hari abo mutuzura. Suzuma ku mutima wawe. Reba abakuzengurutse. Mbese muruzura? Abo muri kumwe muruzura? Soma hirya yaho ngo babesherana. Mbese tuvuge ababeshi bari mu Rwanda? Tubasobanure se nabo. Abakubesheye se ni bake? Abo wabesheye se bo ahari si bangana iki? Ijya ku mpande zose urahasanga akaga gatewe n'ikinyoma. Kubeshera bagenzi babo bafite impamvu naka. Bamwe barabeshera bagenzi babo mu nkiko, abandi ku baturanyi babo, abandi ku bayobozi babo, abandi barabikora mu mabanki. Barabesha hirya no hino. Abantu batunzwe n'ikinyoma. Ikinyoma gitungishije benshi, ariko abafite ubutunzi bw'ikinyoma buzashirira mu biganza byabo. Nta nyungu nzima bazakuramo, kuko Umunyarwanda yaravuze ngo intebe y'ikinyoma nta wicaraho kabiri. Ahari Abanyarwanda ni mukabya, muzayicaraho umunsi wose, ariko umunsi wa kabiri ikinyoma kizahishuka. Bazabesherana. Kubesherana batirinda bazagira urugomo, badakunda ibyiza. Ntibazakunda ibyiza. Mbese abantu bakunda ibyiza muri iki gihe? Ntabwo ushobora kwitegereza ngo urebe kudakunda ibyiza kuzengurutse hirya no hino mu bana b'abantu. Bazagambana. Turi ku murongo wa 4. Abagambanyi bangana iki muri iki gihugu? Abagambanyi bangana iki mu isi ya none? Bazaba ari ibyigenge. Dore ibyigenge. Ngwino urebe ibyigenge hirya no hino hatuzengurutse. Ibyigenge by'abasore, ibyigenge by'abagabo, ibyigenge by'abagore. Urasanga ibyigenge bigenga bo ubwabo, batagira ico bumva, bibyihebe, badashira mu gaciro, batagira ico bamariye aho batuye, batagira ico bamariye abaturanyi babo, batagira ico bamariye igihugu. Bari ibyigenge, batumvira amategeko y'Imana, batumvira amategeko y'igihugu. Ndetse ngira ngo witegereje impande zawe urahasanga abantu b'ibyigenge benshi batagira icyo bakora, birirwa bafashe mu mifuka, badateza imbere ubuzima bwabo, ntibateze imbere igihugu cyabo n'imiryango yabo. Bazaba ari ibyigenge. Kwigenga ubwe, ntagira ikindi kimugenga, ntagengwa n'umwuka wera, ntagengwa n'amategeko y'igihugu. Uzajya kureba usange abantu benshi badafite amategeko y'ubumana, badafite amategeko ya leta, n'amategeko y'umutima nama ntayo bagifite. Kutabita abasazi no gushira mu gaciro, ariko urebye neza wasanga bari mu rwego rw'abantu basaze. Uretse yuko ubisa abasazi bakabyumva, kwa kwigenga kwabo bakukumariraho. Wasanga rero ugize ibibazo, ariko ntiwabita abasazi nawe uri umuntu ushira mu gaciro, wabahugura, wabafasha. Bazaba bikakaza, bazaba bikakaza, kwikakaza, kwiha imbaraga udafite, kuvuga ibyo utagira, kubesha,
ukikakaza imbere y'abantu ukavuga ibitangaza, nyamara nta gitangaza ugira. Bazaba bikakaza. Mbega igihe kibi tuzaba turimo. Ngaba abaturage bazaba batuye ahatuzengurutse hose, bazaba batuye isi yose. Reba isi izaba ituwemo n'abantu bameze batyo, bikunda bo ubwabo, abakunzi b'impiya, abirarizi, abibone, abatukana, abatumvira ababyeyi babo, intashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babesherana, batirinda, ari abanyarugomo, badakunda ibyiza, ari abagambanyi, mbega ibyigenge, mbega kwikakaza, barakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bagira urugomo. Nsubire hejuru gatoya, hari ijambo ngo badakunda n'ababo. Numvise imwe muri radiyo zo muri iki gihugu, ndetse yaba ari radiyo Rwanda, ubwo bavugaga amakuru y'umugabo w'ahantu runaka. Mwumvise bavuze ko hari mu karere ka Ntenyo watunze umukobwa we igihe kirekire kugeza igihe amuteza uburwayi. Mbega kudakunda n'ababo, umubyeyi arangiza umwana we. Numvise undi bavuze yuko yatunze umwana w'umukobwa muto, yarangiza akamwica, akamurya. Mbega ngo umwana w'umuntu aragera ahantu n'inyamaswa ubwazo zitabasha kugera. Imana yari yahaye ubwenge umuntu no gushira mu gaciro, amugerekeraho Bibiliya, ijambo ry'Imana rimufasha, rimubere akabando anyuramo arwana n'ibihe turimo. Ariko umwana w'umuntu ageze ahantu utabasha kugira icyo umugereranya nacyo. Imana yamuremye itewe agahinda n'aho umuntu ageze, aho umuntu azarya undi muntu, aho atazashira mu gaciro. Ni hehe mwumvise inyamaswa zikora ibikorwa biriho muri iki gihe zitagira ubwenge, ntizirava ku murongo wazo? Ariko abana b'abantu barimbukiye mu bitekerezo bitagira ubwenge koko. Bazaba bikakaza ko twasomye, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Ngeze ku ijambo rikomeye cyane, bafite ishusho yo kwera. Mbese aba ni bande? Ni abari mu matorero, ni abagaragaza imyizerere runaka, bafite ishusho yo kwera, bavuga amagambo meza imbere y'abantu, ariko imitima yabo irenzwe n'iya kinyamaswa. Bafite ishusho yo kwera, ariko imibereho yabo irahakana imbaraga yo kwera ko kwezwa nyine. Bibiliya iravuze ngo abameze batyo ibyo batera umugongo. Byarantangaje, nashatse inshuti nabana nazo, maze gutera umugongo aba bose. Gerageza gutera umugongo abakunda amafaranga, gerageza gutera umugongo ababeshi. Ngaho noneho tera umugongo abirarira, tera umugongo abibone, tera umugongo abatumvira ababyeyi, tera umugongo abanyarugomo, tera umugongo abatirinda, tera umugongo abagambanyi. Ngaho ihangane, tera umugongo ibyigenge, tera umugongo n'abikakaza. Uba ari inshuti usigarana nazo mu karere kawe. Urasigarana inshuti zingahe? Niba utagira abanyamafaranga, inkunzi z'amafaranga, niba utagira bibone, niba utagira abashizi b'isoni, n'abandi twavuze haruguru, mbese ubasha gusigarana inshuti zingahe muri iki gihe cya none? Ibihe turimo birerekana yuko rwose iherezo rya byose riri bugufi. Iyo dusomye aya magambo yose, tuyasangamo amagambo ateye ibyiringiro ku bantu bafite amaso mazima, bareba bakabona ibituzengurutse, babasha gukuramo ubuhanga n'ubwenge byababashisha kunyura muri iki gihe gitangaje, igihe giteye ubwoba. Ari amagambo akomeye cyane yanditswe n'umuhanuzikazi, ayandika mu gitabo cyitwa Inama zigize itorero umuzingo wa mbere, ku rupapuro rwa 48. Yabivuze hashize imyaka myinshi isaga 150. Ariko reka twumve amagambo yavuze, tuyagereranye nayo twumvise muri Bibiliya, tuyagereranye n'ibituzengurutse, turebe icyo aya magambo atubwira twebwe abariho muri iki gihe cya none. Yaranditse ati, igihe cy'imperuka. Turi mu gihe cy'imperuka. Natangiye gusoma amagambo meza cyane, ariko muri icyo gitabo ku rupapuro rwa 48 ati, turi mu gihe cy'imperuka. Ibimenyetso by'ibihe byihutira gusohora biragaragaza yuko kuza kwa Kristo kuri hafi. Iminsi turimo iteye ubwoba kandi irakomeye.
umwuka w'Imana ariho arakurwa mu isi buhoro buhoro. Ibyago n'imanza byamaze kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Amahano aba ku butaka no ku nyanja, kutumvikana kw'abantu, imiborogo y'intambara biteye ubwoba. Birahanura kwegereza kw'ibizaba by'icubahiro gikomeye cyane. Ibyo bivuzwe haruguru, amahano, icyitwa amahano aba mu nyanja, kutumvikana kw'abantu hano ku butaka, imivurungano. Ibibi bifatanirije hamwe imbaraga zabyo kandi birashikamye. Biraterana imbaraga kugira ngo bizane amakuba aheruka akomeye cyane. Guhinduka gukomeye kugiye kubaho ku isi yacu, kandi iherezo ririhutira kuza. Uko ibintu bimeze mu isi birerekana yuko ibihe by'amakuba biri kuri twebwe ubu. Yaranditse ati, amagazeti ya buri munsi yuzuyemo iby'intambara iri hafi kubaho. Ibinyamakuru bikundwa ni ibivuga iby'intambara. Ibinyamakuru bikundwa ni ibivuga iby'inzangano. Ibinyamakuru bikundwa ni ibivuga iby'ubusambanyi. Reba ibinyamakuru bikundwa muri iki gihe. Mbese abantu bakunda iyihe nkuru mu binyamakuru byasohotse? Ikinyamakuru cavuze intambara, cavuze ko intambara iri kurota, cavuze abantu bagize ibyago, cavuze impanuka zabaye, cavuze ubusambanyi bugezweho, imyambarire. Ngibyo ibinyamakuru biriho muri iki gihe. Ubwambuzi buteye akaga buriyongera. Ubwambuzi, mbega kwambura. Abantu benshi bambura bagenzi babo. Dore ko ikinyoma gihanze ari ukuvuga ngo ntiza ayo mafaranga, si ukugurizwa, buyantije nagahe gato, imyaka igahita indi gataha uwo watije. Ubwambuzi buteye akaga. Kwanga imirimo bitewe no gushaka kongerwa ibihembo biraboneka hose. Imyigaragambyo hirya no hino, ubujura n'ubwicanyi biraboneka hose. Mbega amagambo akomeye cyane. Abagabo bafite abadayimoni barica abandi bagabo, barica abagore n'abana. Ibyo se tubisobanure? Mu Rwanda se wasobanura? Abana bapfuye, abagore bapfuye, abagabo bishwe. N'uyu munsi wa none niko bikiri. Ntabwo Satani arakura inkota ye. Abagizi ba nabi hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda no hirya no hino ku isi, abantu barapfa ubutitsa. Abagabo bafite abadayimoni bari hirya no hino mu bihugu. Abantu batwawe ubwenge n'ibibi, kandi ibibi by'uburyo bwose birakwira cyane. Umwanzi Satani yagize amajambere cyane mu byo kuyobya imitima no gukiranuka. Arashaka kuyobya abantu, kubabuza inzira y'ukuri, kubabuza inzira y'ugutungana. Imanza zitabera zashubijwe inyuma. Gukiranuka kwahagaze kuri. Gukiranuka ni kuri hafi y'abantu. Ukuri kwaguye mu nzira, kandi gutungana ntikubasha kwinjira. Ayo magambo yavuzwe n'umuhanuzi wa kera Yesaya, yabivuze mu gice cya 59 ku murongo wa 14. Amagambo akomeye cyane ngo, mu midugudu ikomeye, harimo na Kigali n'ahandi hirya no hino mu midugudu ikomeye. Mu midugudu ikomeye abantu bari mu kaga. Muri iyi midugudu ikomeye harimo abakene, harimo abantu bari hafi yo kwicwa n'inzara, bari mu mibereho y'ubuhanya, bari hafi yo gupfa bazize inzara, bazize uburwayi. Ariko muri iyo midugudu minini hari n'abandi bafite ibirenze ibyo bakwifuza. Ibyo kurya biramenwa, bari mu mazu meza. Abandi babuze n'icyo bitera, nta nakenda ko gutwikira umwana, barara bahagaze. Muzitegereze ahabazengurutse, muzasanga benshi barara munsi y'amateme, abandi barara mu tuzu tutabakwiriye, ntibafite uko babigenza. Nyamara abandi, iyo urebye ubutunzi bwabo wibaza aho bwavuye. Barinezeza bakageza mu rwego rutangaje cyane, nyamara ntibarakibuka batumva twafasha dute, twahumuriza dute, twagerera neza abatuzengurutse bati. Tegereze abakurekera ibiganza hariya ku mihanda, urebe amamodoka bamwe bagendamo, urebe abandi umurengwe bafite, urebe inzara iri ku bantu bicaye hasi, bibereye mu mukungugu wo hasi, batagira ubahumuriza. Uzabyitegereze mu mijyi myinshi, yaba iyo mu Rwanda n'ahandi. Iyi mibabaro iraboneka. Ariko amagambo akomeye cyane, uyu muhanuzikazi yaranditse ati, mu gihe cya nijoro nahamagariwe kwitegereza amazu agerekeranye, kandi akarinda agera ku ijuru. Ayo mazu yishingiwe yuko atabasha gusha,
bari bayishingiye bashyira mu bwishingizi bati aya mazu ntazashya, nta muriro wayahangara, ntiyashoboka. Abubatsi banezejwe n'inyubako zabo, kandi ayo mazu yarazamukaga kandi akarushaho kugera hejuru cyane, kandi bari barayubakishije ibintu by'igiciro cyinshi cyane. Bene ayo mazu ntibarakibaza bati mbese twashimisha dute Imana biruseho? Uwiteka ntiyari ari mu bitekerezo byabo. Igihe ayo mazu manini cyane yazamukaga, bene yo bishimiraga kwihimbaza kuko bari bafite ubutunzi bwo gukoresha mu byo kwinezeza no kubyutsa ishari ry'abaturanyi babo. Hari abantu bubaka amazu nta kindi cyera cyirabura kibateye ari ukubyutsa ishari ry'abaturanyi babo. Mbese abo muturanye bubatse amazu ameze ate? Reba inzu zigukikije, uzasanga bikugoye gutura hagati yazo. Babyukije ishari ryawe, ishari. Mbega ishari rigirirwa abubatsi bandushije. Ari abayubaka bafite ubwibone, ari abatayubatse nabo bafite ishari. Bari bafite ubutunzi bwinshi bamwe, ariko bari barabukuye mu gusubiza inyuma abakene, bari barukuye mu bugizi bwa nabi. Benshi bayakuye mu ndamu mbi, bagujije amabanke, bambuye abaturage, babesheye abandi, bayakuye muri za nzira twasomye haruguru. Nk'uko Pawulo yandikiye wa muntu w'Imana Timote, bibagiwe yuko mu ijuru bandika iby'imikorere n'ibikorwa byabo byose. Nta gikorwa na kimwe kibera hano ku isi kitanditswe n'Imana ishobora byose. Abantu bitegereje amazu y'abakungu batekereza yuko atabasha gusha rwose, maze baravuga bati ariya mazu ari amahoro. Ariko ayo mazu yakongotse cyangwa se yahiye nk'aho yubakishijwe amakaka amashonga, amakawucu. Imashini zizimya za kizimyamwoto ntizabashije guhagarika uko kurimbura. Abantu bazimya imiriro ntibabashije kugendesha imashini zabo. Mbese ibyo ntiwabyumva? Mbese ibyo ntibisobanutse? Amazu y'ucyubahiro agenda atwikwa ku isi. Mbese harya inzu ikomeye cyane yitwaga umunara w'isi, iriya nzu y'Inyamerika ntimwayumvise? Yari yarubakishijwe ibintu bikomeye, yitwaga umunara w'isi, ishema rya Amerika. Ariko muzitegereze cyangwa muzumve, yahiye nk'iyubakishije amakaka amashonga. Imashini zizimya imiriro ngira ngo nazo zarahahiriye. Niba mwarumvise amakuru neza, ngira ngo ntabwo byabashije gushoboka yuko bahagarika uyu muriro. Mbega igihe gikomeye tugezemo cyavuzwe mu magambo atangaje n'aba bahanuzi bose. Mbese urakora iki muri iki gihe? Mbese urabizirikana ute? Urumva wowe umeze ute muri iki gihe cya none? Iyo urebye ibikuzengurutse, iyo urebye icyo Imana ikwifuriza, urasanga wakora iki muri iki gihe cya none? Ko Imana nziza idufitiye umugambi ukomeye cyane, itagambire kuzaduheza muri uyu muvumo no muri aka kaga no muri ibigeragezo turimo. Ko Imana nziza yateganije ikintu cy'ingenzi cyo kuzadufasha muri iyi minsi ya nyuma. Ijambo rikomeye ryiza rihumuriza abagenzi bari ku isi, rihumuriza abababaye, rihumuriza abafite intimba ku mutima. Ni ijambo riri muri Yohana igice cya 14, hera ku murongo wa 1 usome wumve. Ntimuhagarike imitima, ntimuhagarike imitima. Nyabuneka ntimuhagarike imitima ngo mwabuze amafaranga. Ntimuhagarike imitima ngo ubukene bwabateye. Ntimuhagarike imitima ngo ntimuzarangiza amashuri. Ntimuhagarike imitima ngo uburwayi burabamaze. Ntimuhagarike imitima ngo ubucuruzi burahombye. Ntimuhagarike imitima ngo isi yahindutse. Yaravuze ati mwizere Imana nanje munyizere. Mbega ngo aravuga ijambo ryiza dukwiriye kugenderaho muri gihe cya none. Mwizere Imana nanje munyizere. Hari ihumure ku batagira amazu, hari ihumure ku barwayi. Mu rugo rwa data hari amazu menshi. Amazu yo mu isi tubasha kutayagira, ubasha kubaka inzu ikakunanira. Mbese inzu ntizananiranye? Kwa data hari amazu, amazu menshi, amazu meza, amazu atagira urwikango, amazu atagira impagarara, amazu arimo umuryango muzima. Ni inzu umugabo atazuzuza ngo ayisuzugurirwemo. Abagabo benshi bubatse amazu
basuzuguriwe mu mazu bubatse. Abagore bubatse amazu bayasuzuguriwemo. Hari amazu meza ari hirya no hino muri iki gihugu no hirya no hino ku isi. Ayo ni amazu arimo abantu batanezerewe. Ni meza koko, uyaturutse inyuma wabona ari meza, arimo ibyangombwa, arimo ibihagije abantu, ariko abantu bayabamo mbega ngo barahangayika, mbega ngo barabura amahoro. Inzu ntiyaba igisubizo, amafaranga ntabwo yaba igisubizo, umugore mwiza ntiyaba igisubizo, umugabo ufite amafaranga ntiyaba igisubizo. Nta cyakubera igisubizo keretse kwiringira Imana. Nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana na Yesu mumwizere. Mu rugo rwa se hari amazu menshi, iyo abaye yari atariyo yari kutubwira, ariko atubwiye ko agiye gutegura aho tuzaba, ngo aho ari natwe tuzabeyo. Mbega amagambo meza ko tuzabana n'Imana, mbega amagambo meza aho tuzagira ihumure n'ituze, mbega amagambo meza aturarikira kuba mu mazu tutubakishije amaboko, amazu yubatswe n'imbaraga y'ubuntu bw'Imana, amazu yubatswe n'Imana. Murebe amazu yubatswe n'abana b'abantu ukuntu abyukijisha ari rya benshi, amazu asenyuka. Ejo bundi umutingito waratambutse, bene amazu baratenguwe cyane. Umwe yarambwiye atumva ntabwo inzu yanjye isigaye amahoro. Wamaze igihe gito cyane, mwese mwarawumvise, na hano i Kigali warahanyuze. Mbese aho ntiwagushituye? Uwo twari kumwe naramubwiye ntumva, iyo ibi mbyumvise ntabwo binshitura umutima, ntabwo nikanga, ni ibimenyetso byo gucungurwa kwacu. Kuko Umuremyi yaravuze ati, nimubona ibyo byose bibaye, muzubura imitwe yanyu, muzarebe mu ijuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Nuko rero ibi ni ibimenyetso bitwereka yuko gucungurwa kwacu kwenda gusohora. Ubwo abantu begukiye mu mikorere ya kinyamaswa ndetse bakarenza iby'inyamaswa zikora. Nta nyamaswa n'imwe ndumva yakumbuye kuryamana n'umuntu, ariko abana b'abantu bararyamana n'inyamaswa. Ayo se si amahano? Igisubizo cye kiri iki? Ayo se si amahano ateye ubwoba? Hari uwagira icyo abisobanuraho akavuga iryo ruba ry'umuntu rikumbura inyamaswa? Abagore barahari nubwo atarabe, ariko akegukira inyamaswa. Nimurebe rero aho abantu bageze. Nicyo gitumye Imana ihumuriza abantu muri iki gihe ngo ntibahagarike imitima yabo, ubwo bizera Imana na Yesu bamwizere. Muri uyu mwanya mwiza twumvise iri jambo ry'Imana, ntukwiriye gufata umugambi se? Ya nyamaswa itagira amakenga yishwa n'abatutizi, nawe uri umwe se mu bakwicwa n'ibyo wabonye? Mbese ntiwabibonye? Itegereze iruhande rwawe, urahakura ubwenge. Fata Bibiliya, ijambo ry'Imana urarikura mu bwenge. Ubuhanga buzima buri muri iryo jambo, ubwenge buzima buri muri iryo jambo. Ubwenge bw'isi bugira aho bugarukira, bugateguza bukagira intege nke, ariko ubwenge buvuye mu ijambo ry'Imana ntibuzateguza, ntibuzacogora, buzadukomeza, buzatwubaka, buzatuma tudahangarika imitima, ntituzacogora ngo ducike intege. Imana iraguhamagara muri uyu mwanya mwiza ngo urambure ibiganza bitentebutse, usaba igisubizo cy'ibibazo byawe. Himbaza Imana muri uyu mwanya, kuko ijambo ryayo rigeze mu bwenge bwawe. Imana nziza irashaka ko wegera ibiganza byayo ngo iguhumurize kandi gukomeze. Ubwo umaze kumva aya magambo, mbese ntiwafata icyemezo cyo gutandukana n'ibidatunganye? Mbese ntiwahitamo gufata uburuhukiro buzima ukagira ibitotsi bikunejeje? Reka nkwifurize amahoro y'Imana, reka nkwifurize ibyiringiro bizima, reka nkwifurize kuzaba ahantu heza, hahandi Imana yaturarikiye, aho Yesu yaturarikiye, aho tuzabana nawe iteka ryose tutagira impagarara. Nkwifurije kuzagira urugendo rwiza werekera iwanyu heza kubwa Yesu umukiza wacu. Iyo Yesu ari muri jye, we biba byiza, ambera amahoro. Iyo Yesu ari muri jye, we biba byiza, ambera amahoro. Gira Yesu mu buzima bwawe, azaguhindura mushya. Mugiro wawe umwigumanire, azakubera amahoro.
Mariya wari umusambanyi yamugiriye uwo naramukiza kuva ubwo yamubereye uwe kandi azamuha ubugingo bw'iteka. Gira Yesu mu buzima bwawe azaguhindura mushya, mugire uwawe umwigumanire azakubera amahoro. Ubuzima Yesu atarimo, yewe nshuti yanjye ntacyo umaze, kandi menya ko iherezo rya byose riri bugufi. Gira Yesu mu buzima bwawe azaguhindura mushya, mugire uwawe umwigumanire azakubera amahoro. Gira Yesu mu buzima bwawe azaguhindura mushya, mugire uwawe umwigumanire azakubera amahoro, azakubera amahoro, azakubera gukiranuka.